Hello, ndabasuhuje mwese murakaza neza ku rubuga rwanjye rwa YouTube. Amazina yanjye ni Ngyekado Mbabazi, nkaba nkora siporo, fashion, napo n'ukuntu wakwita ku ruhu rwawe. Ku basanzwe bangurikirana, video zanjye ziri mu Cyongereza, ariko hakaba hari uwansabye kuzajya gerageza ngashyiramo Ikinyarwanda, muzisangire n'inshuti zanjye n'imiryango yanyu. Ibyo ngaragaza byose ni ibyo nkora bimfasha ku giti cyanjye nk'umuntu, ariko maze kumva benshi bamaze kunshimira bambwira yuko siporo zanjye cyangwa video zanjye z'ukuntu wakwita kuri po yawe, uruhu rwawe, zimaze kubafasha. Uyu munsi turakora exercices zo gukomeza no kugabanya mu nda. Inyinshi ni izo nakoze, ariko nk'uko nabivuze ziri mu Cyongereza, hakaba ari ababinsabye mu Kinyarwanda. Exercice ya mbere, ufata umusambi wa siporo. Abatawufite ushobora gukoresha uburingiti. Reka nanjye ari bwo nkoresha uyu munsi. Ushobora gukoresha uburingiti, uburambike hasi. Ushyire amaguru ku meza. Ukomeze mu nda, umugongo uri hasi ku buryo udashobora gucishamo intoki, ntumere gutya. Nawe ubundi urababara mu mugongo. Uzamuke ushyire amaboko ku mavi. Niba aribwo ugitangira utabishoboye, ushobora kugarukira hagati. Icyangombwa ni uko mu nda haguma hakomeye igihe cyose urimo gukora siporo. Nugera hagati ukumva mu nda urimo kurekura, urekeraho ubanze wongere ufatanye mu nda kugira ngo wihute ukora amakosa mu nda adakomeye. Waza buhoro ukaruhuka, ugakomeza mu nda, ukongera ukazamuka, ukamanuka. Ariko nimba ari usanzwe ukora siporo zo mu nda ukaba uzi icyo urimo gukora, ushobora kwihuta gato. Reka dutangire. Ubishatse ushobora gufata amaboko ukayashyira ku ntugu nk'uko mbikoze, ukagarukira hagati. Siporo ikurikira, uryame ku musambi cyangwa ku buringiti nk'uko nabivuze. Icyo ufite kambereke, ufate akaguru kamwe ugashyire ku kandi, uzamuke uzane inkokora uyikoze ku mavi. Uhindura akaguru, ukomeze mu nda,
siporo ikurikira ushyiraho amaboko hasi ukomeze mu nda uzamure amaguru use nkaho urimo gutwara igare. Siporo ikurikiye ntibigusaba umusambi cyangwa uburingiti. Ujye muri plank position, sinzi uko nabyita mu Kinyarwanda. Ugerageze kuzana amavi uyakoza ku nkokora. Ntiwibagirwe gukomeza mu nda. Kuba batabishoboye ushobora kuzana amaboko hasi siporo ikurikira ufate umusambi wawe cyangwa uburingiti nk'uko nabivuze uzane inkokora uyihuza n'akaguru ntiwibagirwe gukomeza mu nda ubishoboye uzamure aka kaguru ukarambure siporo ikurikiye ugume uryamye ku musambi cyangwa ku buringiti nk'uko nabivuze urambure amaboko uzamure amaguru ukomeze mu nda uzane amaguru uyavana ku ruhande rumwe uyajyana ku rundi iki gice cyo hejuru ni ikinyeganyege
siporo ya nyuma wongere ushyire amaboko hasi, ukomeze mu nda, usobanye amaguru. Ku babishoboye ugende hejuru, hagati, hasi. Ushobora kujya, ubishoboye ajye hasi, hejuru. Ubishoboye ahere hasi, ajya hejuru. Niba ari ubwa mbere amaguru aguma ahinnye, usobanye. Abashaka kuzajya nkora video mu Kinyarwanda mubimbwire kugira mbimenye. Naho ubutaha, murakoze kunkurikirana. Bisous.